Kuri uyu munsi ishyaka rya PSD ryasoje kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi ryahisemo gushyigikira ku mwanya w'umukuru w'igihugu Paul Kagame n'abakandida depite b'iri shyaka aho beretswe abayoboke baryo mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo ahazwi nko kuri Rafiki basobanurira abayoboke baryo imigabo n'imigambi bafite irimo kuzamura ubuhinzi n'ubworozi ndetse banabasaba kuzabashyigikira bikaba byagazwe na Dr. Vincent Biruta perezida w'iri shyaka washimiye abayoboke baryo uburyo bitwaye neza mu kwiyamamaza anabasaba kuzabikora neza mu matora ni ibintu tuzi ko bishoboka kubera ko tuzi neza ko ubuhinzi n'ubworozi ari inkingi y'ubukungu bw'igihugu cyacu kandi tukaba dukangurira n'abaturage gushoramo imari gushora imari rero mu buhinzi n'ubworozi bisaba ngo bye gufatwa nk'ubucuruzi busanzwe ubwo kurangura makadandaza niyo mpamvu tuvuga tuti yakwiye kujyaho ubwo buryo abashaka gushora imari mu bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi boroherezwa cyane cyane babona inguzanyo ku nyungu ziciriritse zishobora gutuma bashora imari bakunguka kandi n'ibikorwa byabo bikagera ku musaruro twifuza kandi bikitabirwa n'abaturage benshi ibyo rero ni ibintu bishoboka kugira ngo tujye kubishyira muri gahunda yacu nka kuriya biba byaraganiriweho abantu bakareba n'ingero z'ahandi bishobora kuba byarakozwe n'umusaruro byagezeho ibyo ni ibintu tuzi neza ko bishoboka kandi tuba twatanze ibitekerezo kugira ngo bizaganirweho abantu babisobanure babicukumbure neza hanyuma n'ibishoboka bishyirwe mu bikorwa kandi tuzi ko byagirira akamaro ibikorwa byo kwamamaza byagenze neza rwose ari kwamamaza amatora y'umukuru w'igihugu ari kwamamaza abakandida depite mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite byose byagenze neza muri rusange twabashije kwamamaza hirya no hino mu gihugu mu ntara zose mu turere twose nta wabangamiwe abaturage baritabiriye byose byagenze neza tukaba dutegereje gusa ko umunsi w'itora ugera abayoboke bacu barasobanukiwe kandi twarabasobanuriye bazi neza amatora y'umukuru w'igihugu bazi neza n'amatora y'abadepite bazi kubitandukanye n'ubu twabisubiyemo kandi bazi icyo bakwiye gukora bazatora umukandida twashyigikiye ku matora y'umukuru w'igihugu bazi uko bazabigenza n'uko bazatora abadepite ba PSD byose barabizi niyo mpamvu tumaze iminsi tuzenguruka igihugu dusobanura kandi n'aha ngaha turi uzi ko byagarutsweho babasobanurira neza uko gutora umukuru w'igihugu bizagenda n'uko gutora abadepite bazabigenza nta mpungenge rero abayoboke ba PSD icyo tubasaba cy'ingenzi twanabasabye muri ibi byumweru bitatu birangiye ni ugushaka amajwi y'umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu nyakubahwa Paul Kagame no gushaka amajwi ku rutonde rw'abakandida depite mu nteko ishinga amategeko ba PSD ikindi tubakangurira nanone ni ukwitabira amatora nyirizina kandi bakanabikangurira n'abandi banyarwanda bagatora ari benshi kandi mu mutuzo bubahiriza amategeko yose agenga amatora Nyiraneza Josiane Izuba Radio TV mu mujyi wa Kigali.